Bamaze iminsi 15 batavugana, nyuma yisanga mu marira n'agahinda gakabije. Here is the story, ikaze muri Think Again Stories. Anna na Jack barakundanaga cyane, buri umwe muri we yumvaga nta kabuza nta kizigera kibatandukanya. Nyuma y'imyaka ibiri bakundana, basohokana, basangira ibyishimo ari byose ku mpande zombi, maze umunsi umwe bicaye aho bari basohokeye, Anna agira gutya abwira Jack ati, Jack, nkurikije ukuntu nkunda cyane ntabwo wabasha kubaho byibuze iminsi 15 utari kumwe nanjye. Jack ati, nibyo ndabyumva biragoye cyane ariko kandi nabibasha rwose nubwo bitoroshye. Anna ati, reka dupinge maze tubigerageze turebe uzatsindwa. Twihe iminsi 15 tutabonana, tudatelefonana, mbese nta makuru yanjye uzi nanjye nta makuru yawe nzi, maze tuzarebe uzatsindwa. Uzahamagara undi mbere ubwo azabatsinzwa aka gakino. Jack yumvise ari ibintu bisa n'ibigoye ariko arabyemera ati, okay, cyo nzi cyo nuko byose bigamije kuryoshya urukundo, nacyo reka dutangira agakino. Nuko uwo munsi nyine bari kumwe barishimisha ari nako bitegura kujya mu gakino k'iminsi 15 batavugana. Ku munsi wa mbere batangiye agakino barihanganye ntihagira uvuga. Umunsi wa kabiri bubuko ndetse n'umunsi wa gatatu. Jack by'umwihariko byaramukomereye ariko kuko muri we yari afite kamere y'uko atajya yemera gutsindwa, yakomeje kwihangana. Iminsi iricuma igera muri irindwi, higera mu munani, higera mu icyenda, Jack agashyugumbwa guhamagara Anna ariko yakwibuka yuko adashaka gutsindwa, maze akabyihorera. Agashaka ikindi kintu cyamurangaza birimo nko kuganira n'inshuti ze, kureba amafoto ya Anna ndetse no kumva amwe mu majwi y'ibiganiro bagiranye mu minsi yatambutse. Iminsi 15 yaje kugera, maze Jack afata telefone ahamagara umukunzi we. Muri we yumvaga ko bombi bagiye guserebura yuko babashije kwesa umuhigo, umuhigo bari biyemeje yuko mu minsi 15 nta muntu uzavugisha undi, ariko ntabwo ariko byagenze. Ahubwo Jack yaragiye gutangira iminsi y'umubabaro mu buzima bwe. Muri kumwe n'uwiringi Imana patience, Jack yahamagaye namba ya Anna, ayihamagara inshuro ya mbere Anna ntiyitaba, arongera arayihamagara ariko undi ntiyitaba. Jack byatangiye kumucanga, yohereza ubutumwa bugufi ariko ntiyagira umusubiza, yohereza ubutumwa mu buryo bw'amajwi nabwo habura umusubiza. Nyuma y'amasaha make Jack yigira inama yo kujya kuri apartment aho Anna yaracumbitse. Agezeyo asanga Anna ntawe uhari. Abaza abaturanyi ba Anna batashwi, uwo mukobwa ntabwo duheruka kumubona hashize hafi nk'ibyumweru bibiri. Jack mu gihe akirimo kubyibazaho, umwe mu baturanyi aramubaza ati, ariko se wa musore ubundi witwa nde? Undi ati, nitwa Jack. Undi ati, oh bambe ni wowe Jack, tumbabare naye nibagiwe. Ati, hano hari ibaruwa Anna yasize ubwo yagendaga kandi yabwiye ko nzayiho witwa Jack naramukaje hano. Byanze bikunze rero ni wowe Jack ibaruwa igenewe. Jack bamuhaye ibaruwa atangira kuyisoma ariko arimo aranatitira kubera kugira ubwoba. Ibaruwa yari kubiyemo aya magambo akurikira: Jack mukunzi wanjye, urabizi ndagukunda ndetse cyane, mbabarire kuba ntarakubwije ukuri ku buzima bwanjye. Kuva kera nkiri muto narwaye ikibyimba ku bwonko, rimwe kikoroha ubundi kikongera kikanzengereza. Mu minsi ishize rero cyarongeye kiramfata kugeza nubwo ntegetswe ko ngomba kujya kubagwa. Umuganga umvura yantegetse yuko mbere yuko njya kubagwa ngomba kuba ndetse gukoresha telefone byibuze ibyumweru bibiri. Mu by'ukuri Jack ntabwo nari gushobora kubaho ntakuvugisha, kandi nawe nuko byari bimeze. Ubwo rero ngiyi impamvu yanteye guhimba wa mutwe wo kuvuga ngo dukine agakino k'iminsi 15 tutavugana. Niba urimo gusoma iyi baruwa, ku munsi wa 15 congratulations, wabashije gutsinda. Nanjye ubu namaze kujya kwa muganga ngo bambage. Sinzi igihe nzamarayo nyuma yo kubagwa, kandi nabwo bizaba ari amahirwe ya nyagasani kuko ntizeye yuko nzasigara amahoro. Mbabarire Jack kuri buri kimwe cyose. Imana nibishaka igakoresha abaganga bagatabara ubuzima bwanjye, nta kabuza tuzongera tubonane. Jack yagiye kurangiza gusoma ibaruwa amarira ari yose ku maso ye. Yamaranye imyaka ibiri na Anna bakundana ariko ntabwo yari azi iwabo wa Anna hakomoka, ndetse nta na nimero za telefone z'iwabo yagiraga. Yaheze mu rungabangabo yibaza icyo gukora ariko biramuyobera. Nanjye nandikiye inkuru numvaga nuzuye agahinda, hoshye ndi mu mwanya wa Jack. Natekereje inama nagira Jack kugira ngo abashe guca muri iki kigeragezo ariko ndayibura. Niba wowe urimo kumva iyi nkuru hari icyo wamubwira, kitwandikire muri commentaire. Uko nakomeje kugerageza kwandika iyi nkuru ngo nyisoze, niko muri njye hajemo kugaya Anna. Nkibaza impamvu atagize ubutwari bwo kubwiza Jack ukuri, aho kumusiga mu rujijo aho adashobora kwikura. Sinzi niba ibyo Anna yakoze ari byo yakagombye kuba yarakoze. Wowe uko ubyumva nawe bitubwire muri komantere. Ese byari bikwiye ko Anna ahisha Jack ibijyanye n'uburwayi bwe kugeza n'ubwo amusize kuriya?
cyangwa ari gutera intambwe akamubwiza ukuri maze Jack nawe akagira icyo abikoraho. Uko byumva bitubwire muri commentaire. Usangana ku musozo nakuyemo isomo ko burya ya myitwarire ndetse na ya myanzuro dufatirwa n'abakunzi bacu ntago burya bigamije kuduhemukira, ahubwo burya hari nubwo nabo bibarenga bakabura icyo bakora maze bagakora biriya nyine badukorera. Twige kwihangana muri byose, twirinde gucirana imanza byihuse, maze mbere yuko dufata ibyemezo ibyo ari byo byose, burya we have to think again.